Reka nagire mbashimira cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabizi ko icyo twiyemeje ni ukubagezaho amakuru agiye atandukanye, yaba ay'ibyamamare bigiye bitandukanye, byaba hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Uyu munsi nk'uko mubibona ndi kumwe n'umuntu ukomeye cyane, muramuzi ni King James. King James kari muri BTN. Murakoze cyane. Ni amakuru y'iminsi. Ibintu biragenda nacyo. Meze neza. Ndabona n'ibiro byariyongereye. Kuguma mu rugo hari byabiteye. Ya, mu rugo ibihe bya karantene byari bimeze gute? Byari ntabwo byari byoroshye, ariko nyine byari kuguma mu rugo, byari kurya no kuryama, ukabyuka ukongera ukarya ukaryama. Uko byari bimeze. Ya, ni nk'akahe kantu kadasanzwe wamenye gukora mu bihe byo kuguma mu rugo? Mu bihe birabihe buriya hari ikintu namenye se buriya gishyashyara. Nari nzi ko nzafata umwanya cyane noneho ngakomeza gitari cyane, nubwo nyicuranga, ariko hari ibindi bintu nashaka kwiga, ariko ntabwo nigeze nabyo mbikora, sinzi ukuntu byagenze. Navuga ko nta kintu kishyashya namenye pe. Ya, kuri ubu indirimbo washyize hanze, indirimbo nshyashya yitwa Popete. Popete, Popete, ubundi Popete, why Popete? Popete ni akabyiniriro ko wakwita umuntu nyine umukundana sheri cyangwa shushu, ni akabyiniriro nyine. So rero mu guhimba iriya ndirimbo niko kantu kahise kanza mu mutwe, nitangira kubona melodi mpita numva ni akantu keza, ndavuga ni kuki ntakora indirimbo yitwa gutyo nyine mpita gikora kuriya Popete. Ya, ufite abakunzi nyine mwabyumvise na kandi kareke, hanyuma se wowe umwita mbese? Njyewe ntago by'urukundo birimo cyane. Gute utabirimo kandi uririmba urukundo, James? Bibaho, hari igihe burya biba bimeze gutyo, ariko ni gutyo nyine bimeze. Njye muzi kuva kuri albumu ya mbere, ubu uri gukora iya gatandatu. Inyinshi indirimbo nyinshi ziganje mu rukundo, so biratangaje kumva umuntu uririmbye indirimbo zingana gutyo z'urukundo nta by'urukundo abamo. Ya, biratangaje, ariko nta nicyo bitwaye, ngo hari abo mfasha nyine bagakundana, nicyo cy'ingenzi. Ubwo ya. Ya, reka tugaruke inyuma ho gatoya. King James, umaze igihe kitari gito mu muziki w'u Rwanda, ndetse ubu ngubu izina ryawe riri mu bahanzi bakomeye hano mu Rwanda. Utangira urugendo warutangiye gute mu ncamake, byakujemo gute guhita winjira muri muzika? Uru rugendo narutangiye nabyita nk'ikintu nabonaga ngiye gukora, ngiye guha umwanya wanjye nkagikora, nkareba ko cyaneza imbere, yaba mu buryo nyine bwo kw'abantu bose nyine ntabwo bakora mu biro. So ngiye numvaga ariyo nzira ngiye guhitamo yo kuba none naririmba kandi nkazabibyaza umusaruro. Navuga ko ari uko ngo urugendo rwanjye rwatangiye, rutangira rero nshakisha abaproducer nyine uburyo twakorana, ngira amahirwe ndababona, ngira n'Imana, ngira abaproducer beza twagiye dukorana kugeza uyu munsi. Navuga ko ari uko urugendo rwagiye muri make. Ya, utangira ibyo wexpectingaga cyangwa aho wumvaga wifuza kugeza izina ryawe cyangwa muzika yawe, uyu munsi ubona warahageze se? Nimba utarahagera, ni izihe mbogamizi wagiye uhura nazo zikakugora? Muri rusange ndacyakora, ntago navuga ngo nagezeyo, ariko byibuze hari ibyo nagezeho kandi narotaga kuba nageraho, mbikuye mu muziki cyangwa se izina ryanjye aho ryagera kandi heza. Navuga ko mu by'ukuri ndacyakora, ndacyafite inyota yo gukora no gukomeza guha abanyarwanda indirimbo, ariko nanone navuga ko hari aho nageze kandi nishimira, kandi nibizera ko n'abafana banjye bahishimira. Nyuma nk'ibiri cyangwa itatu iri imbere urifuza kuba none ugeze he? Nyuma y'imyaka ibiri cyangwa ndifuza kuba nabahaye izindi album ebyiri cyangwa imwe, ikindi n'ibindi bijyanye n'ubuzima busanzwe nyine ndifuza kuba nateye imbere nk'uko undi muntu wese yifuza gutera imbere, yaba mu buryo bwa mikoro n'ibindi bitandukanye. Kuki King James tudakunze kumubona mu makorabo n'abahanzi bo hanze y'u Rwanda? Navuga ko ntabwo nigeze cyane mbiha umwanya cyangwa ngo mbonemo inyungu cyane, mbone ko byampusa kujya kubikora. So niyo mpamvu navuga ko bitigeze cyane mbijyamo, niyo mpamvu nta n'ikindi, niyo ngiyo. Ese ubona atari nk'imbogamizi wenda yaba ituma muzika yawe itamenyekana no hanze y'u Rwanda? Nta mbogamizi irimo, kubera ko buriya ikibazo kijya kiba
twebwe dukora iyo ukoranye n'umuhanzi uhanze urazi indirimbo ye ukayipromotinga hano ariko we ntabwo gupromoting iwabo abashaka gusa kukungukiraho we mukorana indirimbo hano ipromotinge cyane imenyekane bamutumire azakorera amafaranga ariko mu byukuri we yagera iwabo nta ipromoting so uko kwikunda rero kwa bahanzi na kwita ko batarabo mu Rwanda niko navuga ko ntigeze cyane nkunda rero nta mbogamizi nimwe irimo kandi ngiye kuba abanyarwanda bahanzi bankunze birampagije muri rusange ndanogewe ndanogewe uraguba utekereza ko wagira ku rwego rwa Afrika ugakundwa ni Bugande no muri Congo hose bibaye byaba ari byiza ariko navuga ko bitigeze biba inzozi zanjye cyane uretse ariko no kuvuga collabo zo hanze even no mu gihugu ntabwo uri mu bantu bakunze gukora amakolabo mu buryo bworoshye nukubera iki banza ari ukudahuza igihe cyane na bagenzi banjye yenda ngo tube twahuza igihe dukorane ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ndabyanga ntabwo ari ukuvuga ngo bigenda gute ko ari nizo nagiye nkora cyane cyane nk'indirimbo za Zizou Al Pacino inyinshi nagiye indirimbo amakoras yazo n'izindi ziri imbere hari n'izindi turi gukora muri Monster Records nazo zizaza mu minsi iri imbere kandi nazo ni amakorabo sinzi ihugwa impamvu wa mugani wawe ziba atari nyinshi nta kindi nta wundi mutima mubi James uri umwe mu bahanzi batwaye Primus Guma Guma ni rushanwa ryari rikomeye mu gihugu mu myaka yashize ariko ubundi utwara ari ya rushanwa kuri wowe ryari rivuze iki urumva nicyo kintu cyari gihari abantu bose bari bakeneye gutwara kandi cyari gihembo nyine cyari kinini byari bikiri bishyashya aribwo tukibimenya ari bivuze ikintu kinini rero cyane yaba kuri karriere yanjye hari aho byamvanye naho byahise bingeza mu buryo bumwe cyangwa ubundi so navuga ko rero ni kimwe nyine mu bihe nashobora kuzibagirwa mu buzima hari abavuga ko mu bahanzi bakwiye Primus Guma Guma byatumye bazamura urwego navuga ko bahise bajya hejuru y'abandi bituma imbaraga zo gukora cyane cyangwa kwirukanka inyuma ya promotion y'ibihangano byabo zisa nk'izigabanyutse ntabwo tukibabona buri munsi ni ukubera iki simbiza babivuga aho babihera ariko ntekereza ko ari uko ahubwo wenda muri biriya bihe bya Guma Guma hari nk'amezi yagiye agacamo abantu benshi bahugiye kuri Guma Guma ku buryo wasangaga rero muri rusange abahanzi batari muri Guma Guma nabyita ko batari mu itangazamakuru cyane akaba ari wenda ariyo mpamvu abantu bigeze kubitekereza akaba batekereza gutyo ariko promotion ubu se ko ndi hano naje hano kubera ko twagutumiye ariko mwantumiye ariko nubwo mwantumiye naje ntabwo nigeze nanga kuza navuga ko mu byukuri promotion tuyihoramo iyo ukora ikintu ukunda ugishyiramo ingufu kandi ukacyubaha navuga ko rero ntabwo byagabanutse ahubwo yenda ntekereza ko abantu kubera ko iyo utwaye Guma Guma hari uburyo abantu baba batekereza ko yenda ugiye guhita uhindura ibintu cyane noneho ugakomeza gukora ariko abantu yenda bakaba bavuga bati ko twari tuzi ko yenda azahita ajya muri Amerika kuki ari hano navuga ko ari nk'ako kantu gatoya karimo ako navuga ko turakomeza tugakora uko dushoboye uvuze ibyo guhita ujya kuba muri Amerika uhita unyibutsa ubundi biriya ujya ubitekereza ko ushobora kuva mu Rwanda ukajya kuba muri Amerika aya ntabwo njya mbitekereza nzajya ngenda nsubire ngaruke ntabwo ntekereza kujya kubayo hanyuma King James bagiye ivugwaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye nk'umuntu w'icyamamare nyine of course bigomba kubaho hari inzu yagiye igaragara yubatse ku Ruyenzi bivugwa ko ari yawe ibyo bintu nibyo ibyo bintu nibyo nibyo ni yanjye ni yawe ni naho ntuye ku Ruyenzi nge uri ku rutonde rw'abahanzi bafite inzu nziza mu Rwanda ako kubera iki mbere utabanje wabanzaga kubihakana ntabwo nigeze mbihakana ahubwo ntabwo nigeze nkunda kubivugaho kubera ko numvaga nta mpamvu cyane yo kubitindaho hari ikintu nyine abahanzi bo mu Rwanda ariko mudakunda cyane sinzi nimba ari private life yanyu simbizi nk'ubu uri umustari uri umuhanzi abantu bagukunda baba bakeneye kumenya life yawe umunsi ku wundi hanyuma kuko ni bimwe mu bituma amarangamutima yabo ukomeza kuyafata bakarushaho kugukunda ubu umunyamakuru akubwiye ngo arashaka kuza gufata iriya nzu yawe wabyemera nabyemera
ubwo abari bafite ikibazo mwabyumvise mwabyumvise ariko bimeze hanyuma umukobwa we wigeze kuvugwa nawe ko ari ugiye kuyituzamo bagiye bavuga benshi ariko byabaganye nari ukubeshya byo ntago navuga ko byari byo ntago byari byo uzamutwereka ryari se ni buri gihe nikigera neza bikagaragara ko noneho ngiye kubikora murabizi ko muri mu ba mbere nzabe ya hanyuma King James uretse wowe mu Rwanda nuhe muhanzi na batatu reka rero kuvuga umwe ntakugora cyane byiza abahanzi batatu mu Rwanda ubona ukavuga uti aba bahanzi kabisa barabizi urambwira batatu mu bakiri kuzamuka na batatu wenda mu bamaze kubaka izina uvuga uti aba ni abahanzi bashoboye navuga ko abahanzi bashoboye bo ni benshi uraza kunyihanganira ntabwo nze kuvuga umwe kuri umwe ariko ni benshi cyane buriya n'abantu baba babibona burya umuhanzi umaze imyaka 10 umuhanzi umaze imyaka 8 mu muziki umuhanzi umaze hejuru y'imyaka 10 ari mu muziki byanze bikunza agikora ibintu abantu bakunda buriya bafite impano idasanzwe navuga ko rero abahanzi bo barahari ni benshi no mu bari kuzamuka barahari ni benshi kandi beza bazi kuririmba navuga ko ntabwo ndi buvuga umuntu umwe ku giti cye ariko navuga ko bahari kandi ari benshi King James barahari ni benshi ariko byibuze reka tureke mu basanzwe mu bakiri kuzamuka ubona reka nere kuvuga ngo ushoboye uri atanga icyizere uvuga uti byanze bikunze nawe kugira ngo ugire aho ugera hari nk'umuntu wakubonye akavuga ati uyu mwana arashoboye reka tumuzamure cyangwa ejo bundi azabagezana so nawe watubwira mu bubona bari gutanga icyizere rero kubera ko hagiyemo na lockdown ntabwo umuntu akiri kumenya ko aba artiste benshi bahise basa naho bahagaritse nyine gukora cyane kugira ngo turebe aho ibintu bigana ntabwo namenya ngo ariko harabo mwagiye mubona abasore baririmba Kina Trap yango mwagiye mubona n'abasore baririmba neza ndumva ari nabo ngabo naba mvuze ubu ariko hari na Kivumbi ngira ngo muramuzi buriya Mike Kayihura we navuga ko amaze n'igihe akora music no kwenda atabijyagamo cyane ariko urabona ko afite indirimbo nziza cyane agira n'izindi buriya abantu bashaka kubona kuri YouTube nziza cyane ni benshi barahari benshi bari gukora ibintu byiza kandi anytime any support ari igishoboka umuntu yabafasha twiteguye kubikora murakoze cyane King James ubu ngubu album yawe abantu bayitegereze ryari album urumva nari nyifite mu kwa karindwi ariko urumva byahindutse navuga ko ntahita nkubwira neza ngo nzayikora ryari ariko ndi kubiteganya kandi ndi kubitekerezaho kureba n'uburyo nayikoramo bwanogera abantu sindi guhite mvuga igihe ariko byanze bikunze ndi kubikoraho abahanzi hari abahanzi bari gukoresha internet cyangwa imbuga nkoranyambaga muri ibi bihe mu rwego rwo kugira ngo basabane cyangwa bakomeze kugushimisha abakunzi babo wowe urabitekerezaho iki ni igitekerezo cyiza cyane ku buryo umuntu wese uri kugikora ni igitekerezo cyiza cyo nicyo cya mbere ikindi ngiye w'icyo mbitekerezaho si ngiye kuvuga ngo ndi gutekereza nanjye kuba nabikora ariko mfite abantu benshi bamaze kumpamagara bambwiye ko dushobora gukora igitaramo kuri YouTube so ndacyari kureba izo proposal ndebe niba bishoboka ndumva ari nicyo nabivugaho ariko ni ibintu byiza cyane kugira ngo dukomeze nyine dusabane n'abakunzi bacu tugana ku musozo ni ikihe gihe cyakugoye mu muziki ukumva ucitse intege kabisa ukavuga uti no naho biranze ni muri za 2008 icyo gihe ho nari nafashe n'umwanzuro wo kuva mu muziki kuko ari ukuntu twajyaga tubura aba producer cyane ukamuhiga igihe kinini utaramubona ukagera ukumva ucitse intege navuga ko ari ibyo bihe ariko nyuma yaho nkoreye ibintu bigakunda ndumva nta igihe sasa utazibagirwa cyagushimishije cyane igihe ntazibagirwa cyanshimishije cyane ibihe biba ari byinshi akenshi niyo umuntu asohoye indirimbo abantu bakayikunda ni ibihe buri gihe uguma wibuka ukuntu iyo ndirimbo yaje ukuntu wari uri kuyandika uko byari bimeze ibihe byinshi byanshimishije byo ni byinshi cyane kujya mu gitaramo ukaririmbira abantu bakishima cyane ibihe byo ni byinshi cyane ntabwo nabivuga ngo birangire ubundi iyo wandika nk'indirimbo amayide cyangwa amarangamutima y'iyo ndirimbo uyakura he mu buzima busanzwe bw'abantu udushaka kuganira umunsi ukambwira nako ufitanye ikibazo n'umukunzi wawe nkumva ukuntu giteye
naba ndi kwandika indirimbo bikaba byangarukamo nkabyandika mbihereye kuri icyo ngicyo. Ubwo abantu baganira na King James muramenye mujye muvuga muzika nuko biza. Ujye utekereza ko hari n'igihe uzareka umuziki? Oya, kureka umuziki ntabwo bishoboka, burya naje gusanga ari icyemezo umuntu hari abagerageza kugifata ariko birangira ugarutsemo. Ntabwo nari nahita mvuga ngo ntabwo nzigera ndeka umuziki, yenda hari igihe kizagera sinkukore nk'uko nkora uyu munsi cyane nk'uko nkora uyu munsi, ariko kureka byo nkavuga ngo naburetse burundu ntabwo bizigera bibaho. Ubundi unywa inzoga? Ya, unywa inzoga. Ya, alimentation yawe kizicuruza buriya ntabwo wumva ko? Oya, nta kibazo kuzicuruza ko ndi muri business, mba ndi mu kazi. Kandi akazi uyu uri gukora akazi nyine hari bimwe uba ugomba gushyiramo ingufu. So nabyo rero biri mu byo ngomba gushyiramo ingufu, turazifite ndetse nyinshi kandi nziza abantu bazaze bakigana. Ya, dusoza rero n'iki wabwira abakunzi ba King James n'abanyarwanda muri rusange? Kintu nababwira tugume nyine dukurikiza amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima, twirinda coronavirus. Ikindi ndabakunda cyane, uko bansengera nanjye ndabasengera. Ikindi nyine bagume barebe Puppets, bajye kuri YouTube bayirebe, bayisharinge, byose bigende neza. Ya, reka dusohoke rero na kapera gace gatoya. Ma Puppet sikokete simpaga kukureba kukureba njyewe nza kubera uwo wifuza, ntabwo bizangora kubw'urukundo, shyira umutima hamwe. Ya, urakoze cyane.